murusheho kumusabira shenge azarwubake neza, murusheho kumusabira mama. Witwa Manuel uramuzi? Ndamuzi. Ubu rero twagutanze. Nirungu urakoze ngurabeho nyamibwa ikeye we uwamwiza uduteye irungu nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano abashabyihore va ku giti jya ku muntu hobera umuntu wewe birabaye bakabyara hobera umuntu wewe muryamisha mu gituza nk'icyabura urwo rurabo rwiza we nta wundi waruhabwa uretse wowe. Ati nzagukunda nzakurutisha n'abandi, ati ngaho ako kantu keza agashyize ariko mwamuhaye amagi sibwo bwa mbere. Gospel today, the gospel message through the world. zasibira rimwe nimumumburize babyeyi ngiye nimumumburize bakobwa ngiye nimumumburize babyeyi ngiye nimumumburize bakobwa ika arumunaka we n'abasaza ba ubasigiye nde mbese nyoko kubyara Esta aziyambaza nde mbeka gatowa watetesheje ko kaziziki mbeka gatowa watetesheje ko kaziziki arirani mu byihanganire mwicecekere murusheho kumusabira shenge azarwubake neza murusheho kumusabira mama azarwubake neza ngamata y'ababyeyi urayasize wemeye gukamisha dore uduhaye umwaka nyamibwa we amatage n'irungu wakuze uteteshwa n'abakubyaye ukundwa n'indahemuka basaza bawe ngurabeho rwose nyamibwa ngamatage n'irungu urakoze ngurabeho nyamibwa
bwikeye we ariko mana uwamwiza uduteye irungu gusa koko tuzabivuga nyirabayazana ninde wa murumuna wanjye wagiye mu gihugu cyo ugukuye hanze mu rungano nakoti nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano. urakoze reka nkushimire mu mukomera amashyi akuba wa mushumba nyame ubukwe bwawe bugizwe n'abashumba abadiyakoni abakristu ndagira ngo twese twiha amashyi n'ukuri mwagize neza kuza kugira ngo tube muri ubu bukwe bw'abana bacu akamana we cya urakeye pe Yesu ashimwe umeze neza urabyumva ute mbose numva uguwe neza aho wari uri byari bimeze bite wakoze cyane abantu bose bari hano ku bwawe reba hariya urebe na hariya aba bose ubona bari hano ku bwawe amwe mu makuru makeya twagusangiza ubu tumaze kukunywera twakunywereye kandi twaguwe neza twari hano mu gitaramo cyo kukunywera haje umugabo witwa Anastase atubwira ko aje kudusaba umugeni tumubajije wasaba atubwira ko ari wowe atubwira ko agusabira umuhungu witwa Manuel uramuzi Ndamuzi. ubu rero twagutanze kandi uvuye mu bantu ugiye mu bantu uvuye mu mfura ugiye mu mfura ntugire ikibazo reka ntumire Anastase Jean Marie yegera hafi uyu mugabo yitwa Anastase Jean Marie kambanze baramutse nyuma ugenda uba imfura nkuko ababyeyi bawe turi imfura Jean Marie karame ntabwo turi bukubwire ngo reba neza kubera ko iwacu turi imfura kandi turi n'abakristo ndabizi ntabwo tujya ducanga ikarita oya icyo dusabwe nicyo dutanga ngo uyu musengesho Esteri mwadusabye twamubahaye hanyuma muramutse urahoma Yesu ashimwe ubwo maze kumuramutsa rero hariya hari abarinzi bamurinzi ndabareba ntabwo agenda wenyine nibakomeze bamugaragire ngaho igendere mwana wanjye mbere yuko bamugaragira se ko wamunshyikirije aretse nkamumurikira umuryango hanyuma aba barinzi rwose humura nzi icyo bashaka hari n'umucamanza uri buce ruriya rubanza murakoze cyane uriya ni umuryango wa Mboneko François aho Manuel akomoka urabibona arimo gushyingire umuhungu wacu Manuel kandi uvuye iwanyu ugiye iwanyu ntugire ikibazo hanyuma MC ibisigaye ni ibyawe Manuel urabona ko atangiye kumwenyura ubwo ugira uko umugenza nawe ni umuntu mukuru urase yanyarutsera yakwiyiziye murakoze cyane muramu wanjye mwiza wakwiyiziye nuko mana mushiki wanjye arakeye we ibyavugwaga ibyapangwaga yari wowe mfite muramu wanjye nabonye mwiza ukabyara ufite amasoso meza itambukire gutya muze we na pare mufite ukuntu mureba bano barumuna banjye ngeweho hari uzanyirebera hari n'uwandebye ngaho
katubanze rakoze cyane. Banyamakuru beza, kugira ngo amafoto yanyu agende neza, aho muzajya mubona bitagenze neza muzajye mubikosora, murakoze cyane. Ariko uyu munsi ariko mana we, ati twari tugutegereje. Imana iduhaye umukwe mwiza wakabyara, mfite favore nziza we, mfite amatsoto meza, mwabahaye iyo foto neza wakabyara we. Hanyuma rero barumuna banjye, niba rero mwahawe, Mana yabigije imbere muhite mujya kwinywera amata, hasigaye ibindi mbisigaramo. Ukuntu gahunda ziri, rambura amaboko bambe, mukwe wacu mwiza. Ariko Mana reba ukuntu atega amaboko neza, no humura, utega amaboko neza. Mushiki wanjye yarambure wowe kabyara, dore ukuntu yatega, rekacemo hagati wowe kabyara, uretse mwirebere rero. Duhurire muri katikati, gutambuka nyami bugerega mwese mwamushakana, abashabyihore va ku giti jya ku muntu, hobera umuntu wewe, birabaye kabyara, hobera umuntu wewe, muryamisha mu gituza nk'icyaburara oya cyawe. Akamana awe iruhutse sha, uramubonye ewe. Hanyuma ngaho akamana sha, wapfuye arihuse nuko nawe atabishakaga. Atakira ururabo rwiza umukunzi wawe yaguteguriye. Urakoze cyane. Guye muzajyemo ariko mubikora. We mushiki wanjye uhumuriza urwo akomana, ngayihumuriza urwo rurabo, urwo rurabo rwiza we, nta wundi waruhabwa uretse wowe. Ngaho pare bigusaba guhagarara hakurya, nsenze bambe, ngaho bambe kora akazi rata. Reba urutoki rusumba zose, ati nzagukunda nzakurutisha n'abandi, ati ngaho ako kantu keza agashyize. Ariko mwamuhaye amaki, sibwo bwa mbere, niko mushiki wanjye, sibwo bwa mbere mu ruhame rw'abantu bangana gutya umuntu akwambitse akantu k'akazahabu keza. Hako Mana, abageni rero nawe ufite ya mpano nziza y'umusore, iri hehe wa muntu ufite imana? Ariko nta kibazo, ndaza kugushakira ifoto, ndabona uyishaka kandi Imana izakugira neza, nawe uri ku rutonde rw'Imana mama. Hanyuma ndi cyane, hereza marene, urakoze cyane. Era muramu wanjye rata, mu mufotore mubanze mu mufotore, si ureba nicyo nashakaga. Itatse neza nk'umutima, ati nukuri kose, ati nanjye uko nagiye kwikoresha nayishyize ku mutima wanjye. Ndagira ngo uyu musaza arimo guhobera umukobwa, mwamukomeye amashyi n'ukuri cyane. Uyu musaza uriya ni wese umukobwa yaravuze ati kingije ejo bundi none n'uyu munsi. Akomana rwa rugo n'urw'umugisha, bamwe ndimo ndababona rwose turi kumwe hari ku Gisozi dushingira undi, none dore Imana iduhaye umukwe mwiza. Papa ongera uhobera uwo mukwe ukabya, ongera umugwemo, dore n'uwo twashakaga Mana we, mfite amatsoto meza useka neza, mukwe mwiza. Papa ubu ngubu nawe reka agende atekana aruhuke, kuva amaze kubakingiza kandi n'abandi bari mu nzira. Hagararamo hagati papa. Yego mubikore neza, umuntu urimo gukurikirana iby'Imana, kandi namwe mwabe yawe uzi ko wagira ngo ahagarariye amajyaruguru wana, ako mwamukomeye amakiro kuri kw'Imana amajyaruguru yose. Akira ati ngwe n'agakono uzajya wicumba ugeze mu zabukuru, nishimwe n'icyubahiro. Mubikoze neza. Ati si icyo gusa, ati si icyo gusa, ati hari n'Imana ifunze nziza twaguteguriye, ariko ko mutamuha amaki n'ukuri. Ati nanjye urabizi, dore rero yageze ku mukwe wacu. Akomana urabona ukuntu babishimye. Ati mubyeyi mwiza ihagarariremo hagati bambe, umufotore rwose yayizanye pe, mubanze mu mufotore. Urakoze cyane.
urakoze cyane atakire mwembi murakoze cyane